Inyigisho mirongo ine n'ebyiri, ubutambyi n'amateka yo gucungurwa kabiri, amavu n'amavuko y'abayehu. Data wo mu ijuru, turagushimiye cyane kubw'urukundo rwawe, kandi turagushimiye cyane kubw'ubuntu bwawe waduhaye iki gihe kugira ngo dusabane hamwe binyuze mu ijambo ryawe. Data Mana, turagushimiye cyane ku buryo mu byumweru n'amezi biri imbere, igitabo cya gatandatu kizasohoka kandi w'isi yose Mana azashobora kwiga byinshi ku byerekeye ubutambyi n'ubuyobozi mu mateka yo gucungurwa. Data rero turagushimiye rwose, tumeze nk'abalewi b'umwuka bashobora kwakira ubwoko bwawe kugira ngo beze imbere yawe, kandi na data twige byinshi ku micungire y'amateka yo gucungurwa binyuze mu matambyi muri uku kwezi. Turasenga kugira ngo rwose tugire umutima wo kwihana twe ubwacu ku bw'Imana dushobora kwiyerekanamo ko kwiyegurira kugira ngo tubashe gukorera mu rugo rwawe. Data niba hari umwe muri twe hano uhura n'ingorane, zaba z'amafaranga, zaba mu mibanire yacu cyangwa imiryango ndetse no mu kwizera kwacu, turasaba ko nk'uko dufite igihe cyo gusenga binyuze mu ijambo ryawe no mu mwuka no mu kuri, reka rwose tubashe kukubona rwose mu by'ukuri, tubone udukemurira ibi ngibi. Ngaho rero reka twibonere ivugurura ryacu nk'uko tubigusabye, tuzi yuko uri wowe utanga umunezero w'ubuzima bw'iteka ko tugufite muri Yesu Kristo, kandi byose turabishimira mu izina rya Yesu Kristo turakoze, amen. Mwaramutse neza mwese, nshimishijwe cyane no kubahana na abantu bose muri iki gihe cy'ubusabane, nubwo twese turi guhuza binyuze muri Zoom. Nshimishijwe cyane nuko dufite aya mahirwe nk'uko mubizi, ukwezi insanganyamatsiko yacu n'ubusaseridoti n'amateka yo gucungurwa. Tuzashingira rero ku gitabo cya gatandatu. Uyu munsi iyo urebye uduce tw'uduce uzabona ko itandukanye gato n'ibyasohotse ejo. Mu ntangiriro nashakaga kuvuga ko ku mirimo itandukanye ijyanye n'ubutambyi, kandi nashakaga kwibanda ku nshingano zihariye z'abalewi uyu munsi, hanyuma ujye mu butambyi cyumweru gitaha. Ariko mu gihe harimo degura ubushakashatsi, numvaga rwose ko gusubira amateka mu balewi ari ngombwa. Ubu butumwa rero nk'uko ari bwinshi muri iki gihe buturuka mu by'ukuri igitabo cya kabiri, igitabo cya gatatu, igitabo cya kane, nk'uko gitegura igitabo cya gatanu. Ntabwo rero byerekeranye n'amakuru ari mu gitabo cya gatandatu, ariko ni hafi y'inyuma. Mbona ko ari ngombwa gushima by'ukuri uburyo Imana yashyizeho ubutambyi inshingano zihariye. Rero ndatekereza ko tuzareba icyumweru gitaha, ariko uyu munsi nashakaga kujya cyane mu mateka y'abalewi. Noneho ibyanditswe bitanga nibyo muri Ngoma ya mbere igice cya 23 umurongo wa 24 kugeza kwa 32. Ndashishikariza abantu bose gusoma ibyo byose mu gihe cyabo, ariko kubw'intego zacu. Hanyuma rero nk'uko mubibona tuzasoma umurongo wa 30 kugeza ku murongo wa 32. Noneho n'intego nyamukuru ni umurongo wa 32. Iyo ngombwa gushyira umurongo wa 33 nubwo no mu mutwe. Rero reka dusome twese, hanyuma bagomba buri gitondo kugira ngo batekereze kandi basingize Uwiteka, kandi nimugoroba batambire Uwiteka ibitambo byose byoswa ku isabato. Ukwezi gushya n'iminsi mikuru yagenwe mu mubare washyizweho n'itegeko ryerekeye ubudahwema imbere y'Uwiteka. Niyo mpamvu bagomba kuyobora ihema ry'iteraniro no kuyobora ahantu hera, kandi bagashinzwe abahungu na Aroni bene wabo kugira ngo bakore inzu y'Uwiteka kandi iri mu ijambo ry'Imana. Hanyuma muri iki gihe rero Dawidi arimo atanga amabwiriza ku byo buri wese agomba gukora. Ibi rero bijyanye no kubaka ihema. Dawidi yari yarahinduye gahunda y'abaherezabitambo n'abalewi kugira ngo bakorere Imana neza. Dawidi arasaba Salomo kubaka urusengero, kandi ko urusengero rushya rwubakwa
kandi uko imirimo igenda ivuguruga. Dawidi muri ngoma ya mbere igice cya makumyabiri na gatatu umurongo wa makumyabiri na karindwi esitatu kabiri arimo kwerekana impamvu wari ewe ni ngombwa, kandi ku murongo wa mirongo itatu na kabiri urabizi nanone aravuga ati nuko uko, kandi avuga ku barewe bagomba gukomeza kuyobora inama y'agateganyo kandi bashinzwe ahantu hera kandi bashinzwe n'abahungu ba Aroni bene wabo kugira ngo bakore inzu y'Uwiteka. Hanyuma rero noneho mu ntangiriro n'abashaka gutandukanya kuva hano imirimo itandukanye mu barewe bashinzwe, kandi abarewe nabo bigabanyije mu bice makumyabiri na bine, habaho guhinduranya imirimo bashinzwe. Ariko iyo dutekereje ku mateka yo gucungurwa n'uburyo abarewe bageze aha, ku batambyi bageze aha, uko umutambyi mukuru yageze aha, niko nk'uko byose ni ugusubira inyuma y'ibitekerezo by'intangiriro bifite akamaro kanini hano. Ariko icyo nashakaga mu gukora ni ukwibanda cyane ku nkomoko y'abalewi n'ukuntu umuryango wa Lewi wahindutse umuryango wahawe Imana umurimo wawo. Ingingo rero yacu ya mbere rero tugiye kurebera hamwe inkomoko y'abalewi, kandi dufite hano intangiriro igice cya makumyabiri n'icyenda umurongo wa mirongo itatu na kane. Reka dusomere hamwe, kandi ibi ni byo byavuzwe na Rayira muka Yakobo ati yongeye gusama inda abyara umuhungu, ubu noneho umugabo wanjye azankunda kuko namubyariye abahungu batatu, niyo mpamvu yitwa izina rye yitwa Lewi. Noneho abalewi mu gihe Hebureyo ni Lewi, nuko rero ni Lewi ikomoka ku nshinga Lewa, bisobanura kwinjiza cyangwa guhuzwa no gufatwa. Kandi ibi bimeze bike hano, Yakobo yari umuntu umuhungu wa kabiri wa Isaka. Isaka rero yari afite abahungu babiri bari impanga, Esawu yari imfura, hanyuma Yakobo arasohoka. Inshingano zose rero, inshingano zose n'imigisha yose y'imfura yari ikwiye kujya muri Esawu. Inkuru ndende ngufi, Yakobo yibye umugisha kandi Isaka yararakaye cyane. Yakobo yagombaga guhunga ajya mu rugo rwa murumuna wa nyina i Labani, abona abakobwa b'ibihumbi Rasheli na Leya. Yakobo akunda Rasheli, akorera rero Labani kugira ngo Rasheli abe umugore we. Yakobo yarashutswe, urabizi, urimo gukurura vuba vuba kubashoka mu buryo bumwe, kandi agura Leya na Rasheli bombi nk'umugore we. Ariko ntabwo rwose ari Leya, akunda Rasheli kandi Imana irabibona. Inda ya Rasheli yari ifunze, ariko inda ya Leya irakinguka. Hanyuma Leya rero yabyaye Rubeni, hanyuma abyara Simeyoni, hanyuma abyara Lewi. Noneho afite abahungu batatu yahaye Yakobo no kwatura kwe. Noneho iki gihe umugabo wanjye azankunda kuko namuhaye abahungu batatu. Uyu mugereka rero Leya arabyibuka abinyujije ku muhungu we Lewi, bivuze ko uhurwe n'uwo n'abahungu batatu. Kuki abahungu batatu bafite akamaro kanini? Ndashaka kuvuga umuhungu umwe uko biri biratangaje. Bemeje ko ibisekuruza bizaza bizakomeza, bemeje ko umutungo w'umugabo wawe n'ubucuruzi bwe umurage we uzakomeza. None hari abahungu batatu, niba hari umuntu wigeze yibaza icyo ushobora gukora n'abahungu batatu, ndavuga Nowa abinyujije mu bahungu be batatu batuye isi. Mujye urabaza umuntu wese utiye abahungu batatu, nuko ndashaka kuvuga hariho intoki zo kwitaho, ndetse dufite ingero zimwe hano ishiro. Nyamuneka sengera perezida wacu. Ibyo ari byo byose, ndashaka kwibanda kuri iyi mvugo ubu ngubu. Iki gihe ni uburyo ari ngombwa hamwe n'ijambo ryometse. Noneho iki gihe umugabo wanjye azamuza ijambo. Noneho Leya akoresha mu byo yiyemereye, akomoka mu Giheburayo, kandi icyo bivuze nta maherezo. Ntabwo rero bivuze gusa umwanya runaka, ariko kubw'impamvu runaka uyu mwana urebye amateka yawe yose
n'ibyabaye mu bihe byashize uyu mwanya ku bw'impamvu n'imwe cyane idasanzwe. Niba rero tujya mu ntangiriro igice cya kabiri mu 2023, ubu ni ubukwe bwa mbere kandi ni igihe Adamu yaremye. Ariko rero mu ntangiriro igice cya kabiri mu 18 ntabwo hari, ariko nzagusomera nyuma yo kuremwa kwa Adamu. Imana yavuze ntabwo ari byiza ko umugabo aba wenyine, nzamugira nzamuremera umufasha umukwiriye. Imana rero irema umuntu arazi ko umuntu akeneye umufasha, kandi Imana iratangaza iti nzaguhereza umufasha cyangwa se umufatanyabikorwa ukubereye. Inyamaswa zose bazaba kuri Adamu, ibyaremwe byose bimuzanira imbere, abimuzanira imbere ye. Adamu hamwe n'ubwenge bw'Imana abyita amazina. Ariko iyo urebye ku murongo wa 20 mu gice cya nyuma hagira hati kuri Adamu nta mufasha wigeze aboneka. Ibyaremwe byose byazanwe imbere ya Adamu, ariko mu byaremwe byose nta mufasha wari umukwiriye. Imana rero itera ibitotsi byinshi, aramusingiriza, arangije afata urubavu rwa Adamu aruremamo umugore. Hanyuma mu itangiriro igice cya kabiri mu 23 Adamu agira ati uyu ni igufwa ry'amagufwa yanjye n'inyama yo mu nyama zanjye n'akara ko mu mara yanjye, azitwa umugore kuko yakuwe mu mugabo. Noneho mu by'ukuri hari Koreya nziza cyane ihwanye nayo, ntabwo iri mu bisobanuro bya Koreya. Nizera mu bisobanuro bya Koreya ivuga evenini cyangwa nk'ibintu na sib, ivuga ko ubu aribwo SF, ivuga koko ubwa nyuma ifata ibisobanuro bitaziguye nyuma. Kandi mu Kinyakoreya imvugo nziza kuri ibi ni ugukora kubikora nka nyuma ya byose, ko wategereje nyuma y'imbaraga zawe zose wakoze, nyuma y'ibintu byose byabaye kera. Hanyuma muri iki gihe hari ikintu cyabaye. Icyo kintu rero Adamu yaremewe nk'umuntu mu ishusho y'Imana ategeka isi, kandi Imana iravuga iti Adamu akeneye umufasha, kandi azana ibyaremwe byose imbere ya Adamu nta mugezi uboneka. Kandi kuva mu rubavu rwa Adamu ku ruhande rwe, Imana yaremye umugore, Adamu abona umugore, kandi ibyo yaremye ni biki? Ni amaherezo. Mu gitabo cya 5 rero mu by'ukuri mu kurema umuntu w'icyubahiro, abizi nyir'icyubahiro Abrahamu paka yerekana Eva nk'ikamba ry'ibyaremwe byiza cyane ku murongo wa 24 mu itangiriro igice cya 2 murongo wa 24. Kubera iyo mpamvu umugabo azasiga se na nyina maze abane n'umugore we bahinduke umubiri umwe. Umugabo n'umugore rero bagomba guhurizwa hamwe. Noneho iri jambo ryadusanze mu itangiriro mu by'ukuri ni duba bitandukanye na Lewi, kandi bivuze ko bagomba gusukura hamwe kugira ngo bafatanye hamwe, kugira ngo bafatanye bose. Ariko iri jambo inkono amaherezo, niba dusubiye kwa Leya ibyo yemeye ubu, noneho amaherezo arashobora rero kwiyumvisha umutima wa Leya ukuntu yifuzaga cyane gukundana n'umugabo we, uburyo yashakaga gukundwa n'umugabo we kugira umubano nk'uwo. Noneho namuhaye abahungu 3, amaherezo umugabo wanjye azankunda. Bityo yitwa Lewi, niyo marangamutima mato. Hanyuma izina rero Lewi ubwaryo icyo risobanura ku bushake bwo kwizirika umugabo wawe. Iyo dutekereje ku Balewi nk'umuryango kugira ngo basenge, kugira ngo ubwoko bw'Imana bwerekanwe imbere ye, kugira ngo amaherezo bahuze n'ibisobanuro by'izina Lewi ubwayo. Iyo bwerekanwe imbere ye, kugira ngo amaherezo bahuze n'ibisobanuro by'izina Lewi ubwayo. Iyo rero dutekereje ku nkomoko yaho, ubutambyi buturuka dusubira ku nkomoko y'igihugu cya Isirayeli, kitwa ko ari ishyanga rifite ishyanga ryera ry'abatambyi imbere y'Imana n'inshingano
nibwo buryo dukeneye kuramya, kandi iyi mirimo igwa kuri Lewi iyo dusubiye mu nkomoko yabo bwa nyuma. Muri iki gihe dukwiye kwizirika ku Mana yacu, isano yo mu mwuka hagati ya Kristo n'Itorero, kandi tubona igereranywa n'izina rya Lewi ubwayo. Noneho kabiri rero ni ingingo nyamukuru, ariyo nimero ya kabiri tujya mu bwitange bw'Abalewi. Tugiye rero kureba uburyo Abalewi bitanze mu by'ukuri nk'uko byageragejwe imbere y'Imana kuyobora gusenga. Sobanukirwa n'akamaro k'ibi, dukeneye kujya mu mateka amwe yo gucungurwa. Noneho gukebwa byari ikimenyetso cy'amasezerano Umwami yagiranye na Aburahamu. Itangiriro rero igice cya 17 umurongo wa 9 kugeza kwa 11 uko tubibona muri icyo gice cya kabiri. Reka dusomere hamwe itangiriro igice cya 17 umurongo wa 9 wa 11. Imana yongera kubwira Aburahamu ati, nawe uzakomeza isezerano ryanjye, wowe n'urubyaro rwawe, hanyuma ntiruzakurikiraho kugeza ibihe byabo byose. Iri niryo sezerano ryanjye muzakomeza riri hagati yanjye namwe, n'urubyaro rwawe ruzagukurikiraho. Umugabo wese muri mwe azakebwa, muzakebwa umunwa w'ibyo mwamariye, kizaba ikimenyetso cy'isezerano ryanjye nawe. Noneho iki kimenyetso cy'amasezerano gukebwa mu by'ukuri rero ni ikintu cyubatswe mu mubiri wawe, urabizi kuko mumenyereye gukebwa. Iyo umaze gukebwa nta gukebwa gukuraho. Noneho hariho inzira zimwe na zimwe mu kizamini ndetse n'aho bagerageje gukoresha ubugingo bw'umugabo kugira ngo bigane uburyo bwo gukebwa. Hariho n'impamvu nyinshi z'umuco zituma ubwo buryo bubaho, ariko mu by'ukuri ni ukuvuga iyo umaze gukebwa ntuba bwakebwe, ntushobora gukuraho ibi nk'ikimenyetso rero cy'isezerano. Ikimenyetso kimaze kuba kuri wowe n'umubiri wawe, ntagikuraho. Yerekana rero uburyo isezerano ry'Imana rihoraho n'ibyawe n'abazabakomokaho. Uzakomeza iri sezerano n'umubiri w'uruhu rwawe, kandi icyo ni ikimenyetso. Binyuze rero muri uku ukuri kugaragaza ko gukebwa, dushobora kubona mu by'ukuri ko Imana yashakaga ko ibi bikomeza kubaho, byerekana uburyo dufite agaciro. Imana yavuga iki kimenyetso kuri wowe kidashobora na rimwe gusubirwaho ubuziraherezo. Rero uzahora umenya ko ibyo nasezeranye nawe byanze bikunze bizasohora, kandi rwose bizaba impamo. Noneho iyo usubije amaso inyuma warangiza ukareba ukwemera kwa Aburahamu, burya kugeza aho utanga Isaka ko Aburahamu yari afite kwizera ko Imana izakomeza kuba Imana ku masezerano yayo, aba yibutsa umubiri ko ayo masezerano azaba impano. Noneho muri iki gihe cyane cyane mu isezerano rishya, akamaro ntabwo ari cyane ku gikorwa cyo gukebwa, ariko ibyo gukebwa byerekanwa mu masezerano. Mu isezerano rishya rero gukebwa ubusobanuro bwabyo bwasimbujwe umubatizo. Umuvugabutumwa Yohana nanjye twavugaga ku mubatizo ejo bundi, rimwe mu matorero yacu y'ishami ryabajijwe niba uzi ubusobanuro bw'amagambo n'uburyo bw'icyemezo dukoresha kugira ngo tumenye abakebwe bakebwe mu mwuka babatijwe. Kandi twavugaga uburyo ibyabaye mu batisimu bifite akamaro, n'uburyo uzi kandi bifite icyo ubizi, ndetse n'ibindi nk'icyemezo cyaba kuko byerekana umunsi umwe ubwa nyuma igihe umwe mu bagize itorero yemerewe mu muryango w'amasezerano. Kandi niba umuntu yavutse mu muryango wizera kandi yarabatijwe akiri uruhinja, cyangwa se urabizi umuntu yaba afite nk'umunyamuryango mushya,
yemeye Kristo kandi akemerwa n'umuryango w'amasezerano cyangwa nk'umunyamuryango ukuze wabatijwe akiri uruhinja, ariko ubu akaba yongeye kwemeza amasezerano yasezeranijwe mu muryango urimo wowe. Menya umubatizo ni ngombwa cyane, kandi impamvu yabyo ni ukubera ko ifitanye isano n'isezerano ry'Imana rihoraho ryagaragajwe no gukebwa mu isezerano rya kera. Reka rero turebe Abakolosayi igice cya kabiri mirongo cumi n'umwe na cumi na kabiri. Umubatizo wari hano wazuwe nawe binyuze mu kwizera umurimo w'Imana wamuzuye mu bapfuye. Dufite ibitekerezo bitandukanye dukeneye gusobanukirwa ku byerekeye gukebwa no kubatizwa. Hariho gukebwa mu isezerano rya kera twaganiriye, kandi ibyo bifitanye isano n'umubatizo hano. Tugomba rero kubihuza no gukebwa no kubatizwa. Ariko iyo dutekereje kubatizwa, hari ikindi gitekerezo dukeneye guhuza nacyo, kandi nizuka. Impamvu rero no gukebwa ni ngombwa, ni ugukuraho umubiri w'umubiri kubwo gukebwa kwa Kristo. Noneho iyo watuye Kristo mu birori byo kubatizwa, umenye ko hariho ukwatura. Uratura Kristo nk'umwami n'umukiza wawe. Mu gihe watuye Kristo kandi iyo ugeze mu batisimu, uba ukora iki? Uba uvuze ko imipaka y'umubiri itagifata imipaka y'urupfu n'iki gutegeka. Noneho ushyinguye hamwe na Kristo mu batisimu kandi wazuwe nawe. Ubwo rero ni ubwo busobanuro bwo mu mwuka bwo gukebwa ufata uru ruhu, kandi binyuze mu kumena amaraso Kristo yamenye amaraso ye akuraho ibintu by'umubiri w'umubiri wawe winjiye muri Kristo mu buryo bw'umwuka. Kandi nawe uri ubu yakira amasezerano y'ubugingo buhoraho binyuze mu izuka rya Yesu Kristo, kandi burya n'uburyo umubatizo ajya no gukebwa. Kandi noneho Pawulo yandikira Abakolosayi ati waba uhambanywe na Kristo mu mubatizo kandi uzirikana nawe, kandi uku niko gukebwa kwawe, gukebwa kutari ukw'intoki. Turashobora rero kubona ko gukebwa nk'ikimenyetso cy'isezerano Imana isezeranya mu isezerano rya kera ifite ubusobanuro bw'amateka yo gucungurwa natwe muri iki gihe tuzi kugaragaza ku kubatizwa. Noneho urabizi abantu bamwe bashobora kuba batekereza nagize iki kiganiro n'undi muntu mu mahanga ku byerekeye umubatizo ni nka ukeneye rwose kugira umuhango wo kubatizwa. Ndetse no mu turere twacu hano mu rusengero hari abantu bamwe bakira Kristo nyuma, kandi birashoboka ko ari ibihe aho bari ku buriri bwabo kandi barashaka gukora umuhango wo kubatizwa. Nka ukeneye umuhango w'umubatizo kugira ngo ukizwe igisubizo cyihuse ni oya. Impamvu irashobora kuba nziza, kuki biba ari ibintu bikomeye. Nanjye nzazana huza n'ibirori by'ubukwe. Ukeneye rwose ibirori by'ubukwe kugira ngo werekane ko wubatse. Birashoboka ko atari byo, ariko ni ukubereka ari ngombwa cyane. Abagore cyane cyane barashobora kuvuga bati yo ugomba kugira ibirori, ariko ukurikije itorero kuri ibirori by'ubukwe ari ngombwa, kubera ko urimo gusangira ubumwe ukabishyira ku mugaragaro ku itorero. Umuryango wose w'amasezerano uremera ko utari umugabo n'umugore, kandi wagaragaje imihigo imbere y'Imana. Hanyuma rero ku bakiri bato bacu, kandi uku guhambira mu bitekerezo bimwe by'inyongera urabizi, hariho igitekerezo kimwe mbonano mpuzabitsina mbere y'ubukwe. Kandi mu rubyiruko muri iyi minsi hari impaka n'inka. Nibyo twarasezeranye, birashoboka ko twaba twarasezeranye, kandi tuzaba bizerwa kuri bagenzi bacu. Urabizi ni iki gihe kibi cyo kugira uzi imibonano mpuzabitsina. Noneho turakomeza, nubwo tutaba twarashatse igihe twari twarabyiyemeye, igisubizo kimwe ku byo
ntabwo wagize uyu muhango rusange, ntabwo wigeze wemera ayo masezerano n'umuryango n'itorero ryo kwizera Imana ituma umubatizo ari ingenzi cyane, nuko wakira umuntu muri uwo muryango w'amasezerano. Rero isezerano ry'Imana n'abantu bayo nubwo ari yego birashoboka gukorwa ku giti cyawe hamwe n'Imana, uragira kandi uruhare muri ubu busabane bw'amasezerano binyuze mu itorero ari ryo teraniro ry'Imana. Iyo rero usenga impamvu ituma gusengera hamwe ari ngombwa ni ukubera ko atari abantu biyemeza Imana ubwabo, ariko nk'umubiri uhuriweho niyerekana imbere y'ubwo ko bw'Imana. Rero gukebwa byerekana umubatizo ugereranyije, kandi turabona ko izibuka rya Yesu Kristo ritari iry'umuntu umwe gusa, ahubwo ryabaye ku bantu bose, byari iby'abatuye isi bose, isanzure mu Kigereki, kandi ibyo bigomba kuba itorero, ibi bigomba kuba igihugu. Hano hari mirongo imwe, naho ndashaka kureba mu by'ukuri, reba Luka igice cya kabiri umurongo wa 21. Kandi hano ibi bivuga ku byerekeye ivuka rya Yesu Kristo, nuko hashize iminsi 8 arakebwa, bamwita Yesu, rya zina ryari ryaravuzwe na marayika nyina atarasama inda ye. Nibyo rero, ku bufatanye no gukebwa kwe, Yesu yari izina rye ku mugaragaro. Umumarayika atangirira izina nubwo Yesu yasamwe inda, kandi ni ukubera iki? Ibyo ari ngombwa. Reka turebe muri Matayo igice cya mbere umurongo wa 21. Kandi agira ati, azabyara umuhungu uzamwite Yesu, kuko ari we uzakiza abantu be ibyaha byabo. Reba, Yesu ni Ikigereki cyahinduwe na Yeshua. Yesu rero ni Ikigereki cyerekana Igiheburayo Yeshua, kikaba kigabanya ijambo Yehoshua, birumvikana ko Yosua, kandi bivuze ko Uwiteka azakiza. Yehova hamwe azakiza cyangwa Yahwe ni agakiza, kandi kubera ko Yesu yaje gukiza abantu ibyaha byabo byitwa Yesu. Kandi ku murongo wa 23 hagira ati, dore umwana azasama inda kandi azabyara umuhungu uzamwita Imanweli, risobanurwa ngo Imana iri kumwe natwe. Twasimbutse rero mu mirongo myinshi kugira ngo tugere kuri iyo ngingo, nizere ko abantu bose bashoboye gukurikira. Noneho rero tumaze gusuzuma ibi byose, reka turebe muri Matayo igice cya 3 umurongo wa 13 n'umurongo wa 17. Hanyuma komeza wandike ibyo. Aha niho hantu Yesu arimo kubatizwa. Ubu Yesu arabatizwa, kandi Yohana yari mu rujijo. Yohana umubatiza yari nka, ni wowe nkeneye kubatizwa nawe, ni wowe ubatiza imyuka, nkeneye kubatizwa nawe, kuki uzaho ndi ngo mbatizwe? Yohana umubatiza yari afite ibibazo byinshi. Igisubizo cya Yesu cyari iki? Noneho niba ufite Bibiliya zawe zerekeje kuri Matayo igice cya 3 umurongo wa 15, hanyuma ariko Yesu aramusubiza amubwira ati, biremewe muri iki gihe, kuko muri ubu buryo birakwiriye ko dusohoza gukiranuka kose. Reba, Yesu akeneye kubatizwa kuko bikwiriye gusohoza gukiranuka kose. Birumvikana ko Yesu yabatijwe mbere y'uko atangira umurimo we ku mugaragaro. Ariko twavuze iki ku mubatizo? Niki twari dukeneye guhuza n'umubatizo? Isezerano ridashira Imana yasezeraniye kubwo gukebwa umubatizo ubwawo. Abakolosayi igice cya 2:12, kuko mwahambanywe nawe mu mubatizo. Ijambo ry'Ikigereki rero umubatizo, umubatizo ni ubwoko bw'ubuhinduzi butaziguye. Icyo umubatizo usobanura mu by'ukuri ni ukwibizwa. Wibijwe rero ku buryo ukwikiriwe rwose n'ikintu runaka. Umubatizo mu by'ukuri uvuga ku byerekeye kwibizwa mu mazi, winjiye rwose. Uburyo bwa kera rero bwo kubatizwa abantu mu by'ukuri bari imibiri yabo yose, winjiye
winjiye mu bintu byabo, cyangwa birashoboka ko bafite inyanja, ikiyaga, uruzi, cyangwa se kubwa Yohana uruzi rwa Yorodani. Urumirwa rero rwose. Hanyuma kubatizwa rero bisobanura birashoboka ko byaba mu nyanja, hanyuma urahaguruka hejuru. Noneho iyo niyo nzira yo kubatizwa yonyine, ni nacyo gukebwa bivuga. Ariko subiza amaso inyuma mu Bakolosayi igice cya kabiri umurongo wa 12, mubaze noneho umubatizo, guhambanwa nawe mu mubatizo, ari nabwo mwazuwe nawe, hanyuma kubwo kwizera umurimo w'Imana wamuzuye mu bapfuye. Igihe rero Yesu yatangiraga umurimo we wo kuvuka kwe no gukebwa kwe, yiswe Yesu impamvu azakiza ubwoko bwe ibyaha byabo kubw'imbaraga z'ubugingo buhoraho bugereranywa n'izuka rya Yesu. Mu gutangira umurimo we rusange, Yesu yarabatijwe, agereranya uburyo binyuze muri we tuzazuka. Ubu dufite rero ubuzima bw'iteka n'ibigaragaza isezerano ry'iteka ry'Imana, kugira ngo twe kuva mu rupfu twongere kwifatanya n'Imana ubuziraherezo mu buzima bw'iteka, n'ibisobanuro bya Yesu, umurimo we n'umubatizo we. Hanyuma rero iyo rero turebye gukebwa bitwara uburyo bwoko bwose bw'akamaro. Igihe rero Aburahamu yakiriye gukebwa iryo sezerano rya n'ikimenyetso cy'amasezerano, noneho rero dusubiye i Lewi dufite ikibazo gusa mu bijyanye no gukebwa, ikibazo cya Lewi. Hanyuma mu Bagalatiya igice cya 34, cya gatatu umurongo wa 7, umurongo wa 29, nyabuneka komeza ibyo. Mu itangiriro igice cya 34, 13 kugeza 17, noneho urasanga dufite ikibazo cya Lewi. Ubwo yari afite umukobwa we witwaga Dina, noneho bajya i Shekemu. Noneho Dina amwiyegereza, cyangwa Lewi dufite uyu mugereka ufatwa nk'urugomo rwe. Noneho rero hano hari icyifuzo cyabo ubwo bari i Shekemu: reka tube abantu bunze ubumwe, noneho reka dushyingire abakobwa bawe, reka ibyo dutunze bibe umwe muri uyu muryango. Abahungu ba Yakobo bararakaye cyane, gusuzugura umwaka bababajwe cyane nuko Dina yageragejwe muri ibi ngibi. Noneho mu itangiriro igice cya 34 umurongo wa 17, noneho ku murongo wa 14 tuzatangirana n'uwa 13: ariko abahungu ba Yakobo basubije Shekemu na se Hamore kubeshya, kuko yari yanduye Dina mushiki wabo. Barababwira bati: ntidushobora gukora iki kintu ngo duhe mushiki wacu umuntu utakebwe, erega ibyo byaba ari amahano. Hanyuma rero ibyo bavuga mu by'ukuri ntabwo ari ukuri. Mu by'ukuri baravuga ikintu cy'ukuri. Gukebwa byasobanuye abakomoka kuri Aburahamu nk'ubwoko bw'isezerano ry'Imana. Nta muntu ukebwa ntabwo ari muri uyu muryango w'amasezerano. Ni gute bashobora kuba umwe mu bagize umuryango wabo mu bukwe? Noneho tekereza, Dina yarenganijwe n'umuntu utakebwe, umuntu rero uturutse hanze y'amasezerano, cyangwa umuryango yarenze ku muntu wo mu muryango w'amasezerano. Kandi niyo tubitekerezaho ubungubu, ntidushobora no kuvuga ko bifite ishingiro mu burakari bwabo. Ariko nubwo bavuga ikintu cy'ukuri, Bibiliya yavuze rwose ko basubije uburiganya. Kandi ni ukubera iki?
hanyuma urabizi rero bavuga mu itangiriro igice cya 34 umurongo wa 13 kugeza kwa 17 urabizi utakebwe niba utakebwe ntidushobora kwemeranya ku kintu cyose cyo gushyingirwa tuzahaguruka rero tugende bari abanyamahiri cyane mu butumwa bwabo rero duhereye ku murongo wa 25 kugeza kwa 31 tubona ko abantu mu by'ukuri abakebwa ariko gukebwa ntabwo ari inzira ishimishije muri iki gihe twasobanuye ibikoresho by'ubuvuzi ku bw'ibi kandi urabizi tekinike zasobanuwe neza ariko icyo gihe ukoresha Flintstone kandi ni inzira ibabaza mu gihe abagabo bashikemo bose barakebwa kandi urabizi barababaye noneho itangiriro 3:25 bukeye bwaho ubwo bababazwaga abavandimwe babiri b'abahungu ba Yakobo Simiyoni na Lewi basaza ba Dina buri wese afata inkota ye yinjira mu mujyi atabizi yica abantu bose umugabo noneho ugomba kureba uko ibintu bimeze kubera ko cyari ikimenyetso cy'amasezerano ko bazabona ubugingo buhoraho gukebwa muri uru rubanza byakoreshejwe kugira ngo abantu bishobore kwicwa noneho rero urabona igitangaje hano urabona ukuntu wenda imbere y'Imana Simeyoni na Lewi bakoze ikintu kitari kinini cyane urimo gukoresha ikimenyetso kimenyetso gihoraho cy'amasezerano bivuze ko usobanuwe nk'ubwoko bw'Imana wasezeranijwe ubugingo buhoraho kandi babikoresha bagamije kwica bakoresha ibi bagamije kwihorera baraza rero kandi bishye abantu bose batwara iminyago yose basubira kwa Yakobo kandi Yakobo avuga iki umurongo wa 33 maze Yakobo abwira Simiyoni na Lewi ati mumpagaritse umutima kuko mutumye nanga urunuka na bene igihugu Abanyakanani n'Abafilizi kandi umubare wacu ari muke bazaterana bose banteri nanjye nzarimbukana n'inzu yanjye hanyuma rero reba kuri ibi ukurikije ibi byose umwana Yakobo ibi byakoze kandi ibyo bakoze bagashikishijwe noneho gusa ku bijyananye n'umubiri Yakobo yari afite impungenge itsinda ry'abantu kandi ni ikibazo cyemewe cyane ntabwo ari cyo kibazo cyonyine nuko mu burasirazuba noneho rero bwa kera bwo hafi urabizi itsinda ryari ryo ryose ry'abantu bisobanurwa n'imyizerere yabo igihe rero abantu bashekemu n'abahungu ba Yakobo bateranaga bakaganira nk'uko byashobokaga kuba icyifuzo cyo gushyingirwa byari no kuganira ku idini kubera iki kubera ko abahungu ba Yakobo bavuga umuco wacu kandi amaherezo y'imyizerere yacu ishingiye ku idini isaba gukebwa kandi ku by'Imana yacu kandi abantu bari kumenya umuryango wa Yakobo ko bafite Imana yabo ntidushobora kubikora abantu bashikiye mu rero uko bashakaga gukora iki kintu cy'umubiri barakebwa kugira ngo bamenyekane n'Imana y'umuryango wa Yakobo kugira ngo amaherezo bashyingiranwe noneho ubu ibi byose byumvikana neza umubatizo n'igihe umenye umuntu uza mu muryango hanyuma w'amasezerano gukebwa ku munsi mu by'ukuri kwatura ku mubiri ko ushaka kumenyekana n'Imana yawe urashaka kumenyekana nayo abantu na Shekemu biyegurira ubu buryo hanyuma bari ibi rero ni nk'aho niba umuntu ugerageje kujya kuvuga ubutumwa ku rwego runaka bakemera Imana barabatizwa hanyuma ukavuga uti nibyo ubu uri mu itorero ndashobora kukurimbura nibyo byabaye kuri Simiyoni na Lewi ibi nibyo bakoze dufatiye rero ku mateka ya politiki dushobora kuvuga ati ubwo bwoko bwosa ariko duhereye ku masezerano ibi birababaje njyewe nanjye kuri bike reka dufate wenda amasegonda 10 kuri 15 kugira ngo
dutunganyirije hamwe ibyo bifite akamaro byose. Noneho ingaruka z'ibi nizihe? Itangiriro 49 umurongo wa 5 kugeza wa 7 ni igihe Yakobo aha umugisha abahungu be bose na Simeyoni na Lewi. Yakobo avuga ati Simeyoni na Lewi ni abavandimwe, inkota zabo cyangwa ibikoresho by'ubugizi bwa nabi, reka roho yanjye noneho itinjira mu nama yabo, icyubahiro cyanjye ntikigire ubumwe n'iteraniro ryabo, nibyo ntureke rero kubana nabo. Reba noneho Lewi yashakaga ubumwe kandi gukebwa byagereranywaga ubumwe bwacu n'Imana, kandi bakoresha iki kimenyetso cy'amasezerano y'urupfu mu gihe cyagombaga kugereranya ubuzima bw'iteka. Kandi Yakobo baravuga ati ntacyo mfite cyo kubakorera, kubera ko mu burakari bwabo borohereza abagabo mu bushake bwabo bazacumbagirira mu bimasa. Noneho kuki barakaye cyane? Ushobora gutekereza ko bifite ishingiro. Urabizi abo mu muryango wabo, mushiki wabo, inyama zabo n'amaraso basangiye hamwe barenganijwe, kandi umuntu wese yararakara. Ariko ararakara ku buryo ukoresha ikimenyetso cy'Imana cy'ubuzima bw'iteka kugira ngo uzane ubwicanyi. Igihe rero Yakobo yatangaga imigisha yaravuze ati kubera ko mu burakari bwabo bishe abantu ku bushake bwabo, ibimasa byo mu gihugu imivumbi izaba uburakari bwabo, kuko ari ubukana bukabije ku buryo mu by'ukuri babibona byarenze nk'uko yarenze ku masezerano y'Imana ubwayo. Agahamye uburakari bwabo kuko bukaze, kandi uburakari bwabo ni ubugome. Nzabatatanyiriza muri Yakobo, nzabatatanyiriza mu Isirayeli. Ndashaka kuvuga iyi ntabwo ari inzira nziza yo kugenda, aya ntabwo ari amagambo ya nyuma ya so, ariko mu busobanuro bwa Lewi ni uko hariho gucungurwa kuri bo. Reba, twavuze ku kamaro ko kuvuka kwabo, akamaro k'amasezerano y'Imana, uburyo bayarenzeho, kandi no muri ibi bihe bikomeye hariho gucungurwa. Dufite mu kuva igihe cya 32 umurongo wa 25 kugeza 29, kandi hano dufite Mose yakira ijambo ry'Imana ku musozi wa Sinayi. Mu gihe ibi bibaye, abantu baho ntibazi uko byagendekeye Mose, bajya mu kirere bati dukeneye Imana kuko ntituzi gusa ibibera, barema inyama ya zahabu. Urabizi umuntu ni Mariya. Mose aramanuka hagati y'akajagari. Ndashaka kuvuga ko abantu bose barakarira cyane, nta muntu n'umwe. Noneho Mose abona abo bantu muri Tiberikiri yabo, abona abo bantu nuko nguko bimeze. Noneho mu kuva igice cya 32 ku murongo 25 kugeza kwa 29 mu gice cya 3, noneho turandika nyifashisha. Reka dusome kuva ku murongo wa 26. Aratubwira ngo hanyuma Mose ahagarara ku irembo ry'ikigo, arambwira ati Uwiteka ni we uzaho ndi. Abahungu ba Lewi bose baraterana, kandi ibiba ni Mose ati mwese aba Lewi ni itegeko ry'Imana, fata inkota yawe uzenguruke muri Isirayeli wica abantu bose, murumuna w'umuntu wese, ishuti ye, umuntu wese afite umuturanyi. Ku murongo wa 28, nuko abahungu ba Lewi bakora nk'uko Mose yabategetse. Uwo munsi abantu bagera ku 3,000 bo mu gihe cy'abantu bagwa barishwe. Reba, Mose rero arashaka abantu bagirira Imana, nawe ati umuntu wese washyize kurwanya Imana genda umwice, ntacyo bitwaye niba ari umuvandimwe wawe, ntacyo bitwaye niba ari inshuti yawe, ntacyo bitwaye niba ari umuturanyi wawe. Urasohoka ukabica nyina barewi barabikora, kuko bita umuntu wese wangaga Imana yagombaga kwicwa. Noneho reba uburyo gucungurwa kw'Imana gukora kubera uburakari bwabo bwite n'ibitekerezo byabo byo ku isi byo kwitangira mushiki wabo Dina. Abarewe bakoresheje amasezerano y'Imana mu kwica no mu bantu bo hanze. Ariko none Mose avuga uyu ni umuryango wawe, ariko bagiye kurwanya Imana.
niba uri kumwe n'Imana, niba uri uw'Imana, fata inkota yawe usohoke, wice inshuti zawe, wice umuryango wawe. Hanyuma kuva ku murongo wa 29, noneho Mose aravuga ati, uyu munsi witange kuri Nyagasani, kuko umuntu wese yarwanyijwe cyangwa se umuntu wese warwanyije wese agomba kwicwa. Umuhungu nibwo yaba ari uwanyu rwose n'isano yose mwamufitanye. Yakobo mbere y'uko apfa yavumye Simiyoni na Lewi, ariko Lewi none kubana n'Imana ngo niyegurire Imana. Barasohoka, bamaze gusohoka bishe umuryango wabo, kandi ni izihe ngaruka kugira ngo Imana iguhe umugisha uyu munsi? Bityo rero witange ku ijambo ry'Ikinyakoreya inodibo. Hanyuma hano kuri kukuzuzwa, kandi ni gute ibyo bikoreshwa kuva igice cya 28 ku murongo wawo wa gatatu? Ni ukuvuga ngo ibi bivuga, urabizi, mu gihe barimo gutegura imyenda y'abatambyi bakuru ku murongo wa gatatu, Imana iravuga iti, uzavugana n'abantu bawe. Hanyuma mu kuvugana n'abantu bawe rero hari ibintu byinshi mugomba kuzavugana. Noneho kugira ngo barimo mu gutegura muri ibi ngibi, kugira ngo aba ngaba mugiye kuvugana bavugane ku kwiyegurira no gutegura abo batambyi bakuru. Aba batambyi bakuru noneho rero ku murongo w'igitabo cya gatandatu harimo igice cyeguriwe gusa imyenda y'umutambyi mukuru, kandi urabizi imyenda ifite akamaro kanini. Ariko mu gukora iyi myenda kuva mu gice cya 28 murongo wa gatatu, havuga ko abantu b'abahanga buzuye bari bariyeguriye, bityo bazozora rwose ubwenge bw'Imana kugira ngo bakore. Kuva 28:41 aravuga ngo iyo myambaro yose uzayambika Aroni mwene so n'abana be, namwe nawe ubasige ubereze mu murimo wabo, ubanyereze kugira ngo bankorere umurimo w'ubutambyi. Kandi Mose arangije we avuga mu kuva igice cya 32:29 ati, mwereze Uwiteka kuri uyu munsi. Noneho mu kubara igice cya 14:24 dushobora kubona uburyo ubundi bidushobora kubona uburyo ubundi iri jambo ryakoreshejwe. Kuzuzwa byari mu buryo bumwe, akavuga ko nawe wahinduwe uwera, utandukanyijwe mu bantu, babona imyenda baremwe n'abantu buzuye ubwenge bw'Imana. Abatambyi baruzuye batandukana noneho n'ibi byose kugira ngo bivuze ko bitanze mu buryo butandukanye n'abandi. Noneho mu kubara iki gice cya 14, ibyabaye nyuma y'imiryango 12 yohereje abatasi 12 kuri iki gihugu cya Kanani. 10 bagarutse bafite raporo mbi yo kuzana raporo, aho kuzana raporo nziza. Ni muri urwo rwego rero avuga kuri Kalebu, Imana ihamya ibya Kalebu, ariko umugaragu wanjye Kalebu kubera ko afite umwuka utandukanye kandi ankurikira byimazeyo, nzazana mu gihugu yinjijemo n'abamukomokaho bazigarurira icyo gihugu. Noneho bavuga ko Kalebu yakurikiye Imana byimazeyo. Ibyo rero byari mara kuzuzwa, Kalebu yuzura gukiranukira Imana. Tugomba no kumera nkabo nk'uko abarewe bari. Hanyuma rero mu kubara 18:33 ho havuga ibyerekeye Abalewi, dore nanjye ubwanjye nazanye n'Abalewi bagenzi bawe mu bana ba Isirayeli, ni impano kuri wowe yeguriwe Uwiteka kugira ngo bakorere abakozi b'igihe cy'Imana. Noneho ijambo ryeguriwe hano riratandukanye. Ndasaba imbabazi, ntabwo mfite aha, ntabwo barangije, kandi bivuze gutanga gushimwa gushyiraho.
Oh yewe, ugomba gukora umushinga. Reka shuri ndaguhaye, reka tuvuge miliyoni y'amadolari kugira ngo ubashe gushinga ubucuruzi bwawe, ari bwo buryo buvugwa. Niba rero kandi turebye intangiriro igice cya 17, umurongo wawo wa kabiri, kuri iyi ni Imana isezerana na Aburahamu, nzashyiraho isezerano ryanjye hagati yanjye nawe, kandi nzagukwiza cyane. Imana iha Aburahamu Imana mu gutanga ibi yitanze kugira ngo isezerano ryayo risohore. Ni muri urwo rwego rero Abalewi bitangiye Uwiteka. Noneho iyo turebye kwezwa kw'Abalewi, kubara igice cya munani kivuga uburyo beguriwe kubara 8:11, ariho Aroni azereka Abalewi imbere y'Uwiteka n'inzira yo gutamba abahungu ba Isirayeli kugira ngo babone ibisabwa. Ibintu gukora, ndasaba imbabazi kubw'ikosa bashoboraga kuba bujuje ibisabwa gukora, cyangwa mumbabarire, ndagomba kuba ahari bashobora kwemererwa gukora umurimo w'Uwiteka. Umurongo wa 14, bityo uzatandukanya Abalewi mu bana ba Isirayeli n'Abalewi bazaba abanjye. Umurongo wa 15, noneho Abalewi barashobora kwinjira kugira ngo bakorere iteraniro ry'agateganyo, ariko uzabahanagure kandi abatange nk'ituro rishimwa. Ni ubuhe buryo rero bwo gutanga? Mu bisanzwe rero uburyo bwo gutanga urimo uzunguza gutya, kandi bivuze iki? Hamwe n'ibyo ufite urimo kubigaragaza mbere y'Imana, kandi Imana iraguha imigisha n'ituro ryawe. Rero ubanza kubitanga imbere y'Imana, kandi Imana imuha umugisha n'uburyo bwo gutanga. Kandi Imana iravuga, shyira Abalewi nk'ituro ry'umusaraba. Ibi byose rero biri mu gitabo cya 6, bityo Abalewi bazatandukana n'Abalewi bazaba banjye. Mu kubara igice cya 18, umurongo wa 14 n'umurongo wa 15, noneho nyuma y'Abalewi barashobora kujya mu ihema ryabo, ku buryo noneho ibi byose bizaba biyobowe no gusenga. Ariko rero ubuyobozi bwo gusenga, Imana yaraduhaye ibyo kugira ngo twongere twunge ubumwe nayo, kandi icyo ni cyo gikorwa cy'Abalewi. Ibi rero birasimbuka gato mu gihe cya Hezekiya. Ubu rero n'ubwoko bwacitswemo ibice, nashakaga gusa kwerekana iyi nkuru ku bisobanuro by'Abalewi muri Ngoma ya kabiri igice cya 29, umurongo wa 34. Abatambyi bari bake cyane mu gihe cya Hezekiya, asubizaho gusenga, asubiza Pasika yatumiye Isirayeli yose, harimo ngaho harimo na Isirayeli y'Amajyaruguru. Icyo gihe yari yarimbuwe na Siriya. Garuka wibuke Imana, wowe ibuka gusenga nyabyo icyaricyo. Kandi umurongo wa 34 agira ati, hariho abantu benshi bagarutse ku buryo nta butambyi buhagije bari bafite kugira ngo basenge mu by'ukuri. Ariko rero abatambyi bari bake cyane ku buryo batashoboraga guhisha amaturo yose yatwitse. Kubw'ibyo abavandimwe babo n'Abalewi barabafashaga kugeza imirimo irangiye, kandi kugeza igihe abandi batambyi bariyeguriye, Abalewi barushagaho kwitonda kugira ngo bitange noneho abatambyi. Hanyuma rero muri Ngoma ya kabiri igice cya 30, umurongo wa 17, kubera ko hari benshi mu iteraniro batariyeguriye, kubw'ibyo Abalewi bari hejuru yo kubaga intama za Pasika ku muntu wese wanduye kugira ngo abegurire Uhoraho. Riba gusa abakozi ntibari bahagije, nta mutambyi ntibahagije bari bahari. Noneho twese turi Abalewi mu mwuka, ntabwo buri wese muri twe ashobora kuba umukozi, ntabwo buri wese muri twe ashobora kuba umuvugabutumwa. Kandi byemewe, hariho abakozi bake cyane, hariho n'abavugabutumwa bake cyane ku buryo bimeze, ariko hariho abantu benshi bakeneye kuza gusenga. Niba twese turi Abalewi bo mu mwuka, dukeneye gufasha mu kuyobora iyo nsengero n'uburyo inteko izezwa imbere y'Imana.
Niba rero turebye muri ngoma ya kabiri igice cya mirongo itatu umurongo wa cumi n'umunani na cumi n'icyenda, umwami Hezekiya arashima rwose ati nyagasani mwiza ubabarira umuntu wese utegura umutima we gushaka Imana, umwami Imana ya se, nubwo bidakurikije Uwiteka amategeko yo kweza ahera. Kandi ku murongo wa mbere wa makumyabiri hagira hati, nuko Uwiteka yumva Hezekiya akiza abantu. Bamwe rero bashobora kuba bavuga oh, ntabwo ndi mu buryo bwo kubikora kubera ko hari umushumba, ntabwo ni umuvugabutumwa, kandi simvuze ko ugomba kugenda, kandi urabizi gutanga benediction cyangwa kurambika ibiganza kubabatizwa. Icyo mvuga nubwo nuko niba ugiye gusenga Imana ugomba kubikora ukoresheje ijambo. Niba twese turi abalewi, twese dukeneye kwerekana itorero ry'ijambo, kandi ntidushobora kuba mu itorero, ntidushobora kuba dufite impamyabumenyi, ntidushobora gushimwa nk'abashumba cyangwa abavugabutumwa, ariko twese dushobora gufasha mu gusenga kw'ukuri binyuze mu ijambo. Kandi binyuze mu ijambo nk'uko bigenda, abantu bejejwe imbere y'Imana, kandi Hezekiya arasenga nubwo batabikoze bakurikije imigenzo, bakurikije amategeko. Ariko Data nyamuneka ubakize. Kandi ku murongo wa makumyabiri hagira hati, abantu bakize kandi abalewi nibo bakoze ibingibi. Hanyuma uyu rero nibyo tumaze kureba hano mu balewi no muri Matayo igice cya cumi umurongo wa mirongo itatu na karindwi mirongo itatu n'icyenda, ngo ukunda se cyangwa nyina akundutisha ntabwo akwiriye kuba uwanjye, ukunda umuhungu we cyangwa umukobwa we kumunutisha nawe ntabwo akwiriye, uzafata umusaraba we ngo nkurikire ntakwiriye kureba inyuma. Hanyuma rero ntacyo bitwaye rero se na nyina muvandimwe. Hanyuma tugiye mu Bagalatiya igice cya kabiri umurongo wa makumyabiri, nabambanywe na Kristo ntabwo ngiriho, ahubwo Kristo aba muri njye, niwe uriho n'ubuzima ubu mbayeho mu mubiri, mbaho nizera umwana w'Imana kandi noneho wankunze akanyitangira. Ni gute Yesu yatangiye umurimo we kubatizwa? Umubatizo ugereranywa n'izuka. Niba rero wabambwe hamwe nawe, niba ufashe umusaraba wawe, reka ibi byose tuze kubireba. Kandi niba dukunda noneho umuryango wacu kuruta Yesu, ntabwo dukwiriye. Hanyuma rero ndabashimira cyane mwese noneho kuba muhisemo kureka gukurikira imiryango yanyu kugira ngo mukurikire Yesu Kristo, kugira ngo turusheho kubana nawe muri byose nk'uko twahamanywe nawe. Ndabashimira rero mwese kumarana umwanya nagiye kure rwose, nabaje guca ibi bintu. Hanyuma rero reka dusoze dusenga. Data wo mu ijuru, turagushimye cyane kubera yuko hari ibyo wakoze, kandi hari uko uri kubana natwe nyagasani isengesho ry'Uwiteka. Kandi turagushimira ko binyuze mu mateka y'amateka yo gucungurwa watuzaniye gusobanukirwa ijambo ryawe, kugira ngo dusenge rwose. Data muri uku kwezi mu gihe twiga ubutambyi, turasenga ngo dushobore kwiyegurira rwose nk'abalewi b'umwuka, kugira ngo dushobore gukorera mu nzu yawe, kugira ngo ubwoko bwawe bweze. Turashimira cyane ko igitabo cya gatandatu ubu bisobanura mu Cyongereza nk'uko gisobanura kandi kigatangwa. Turasenga ngo imbaraga z'ubukode bwawe bw'iburyo ukomeye tuzabe hamwe n'ijambo ryawe, kugira ngo rishobore gutangazwa ku isi yose, abantu bose Data Mana nakumenye binyuze mu ijambo ryawe, bahumeke n'ibitange, kugira ngo nabo babe abalewi bo mu mwuka, kugira ngo babashe gutangaza ijambo ryawe mu mateka yo gucungurwa ku isi yose, kugira ngo isi isengere hano mu mwuka no mu kuri, kandi bibe mu bwoko bwawe. Ko twumva Data Mana ko ari ryo sezerano ryanyu waduhaye kugira ngo tubane nawe kandi twunge ubumwe mu izina rya Yesu Kristo. Mana rero
utegereje isezerano ryawe kugira ngo tugire kwizera nk'uko tubaho mu buzima bwacu bwo kwizera no gukurikira Yesu Kristo. Turashimira cyane, turasenga ibi byose mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen.